abanyakigali hari abantu baturuka hanze niho baza bagera bafite kumwe abavuye Kigali niyo mpamvu tubatumye kuko batarakorana. Nyuma yaho hafashwe ingamba zikomeye zo kwirinda icyorezo cya coronavirus, buri muturage agasabwa kugoma mu rugo mu rwego rwo kwirinda gukwirakwiza cyangwa se kuba yakwandura iki cyorezo. Ingendo ziva mu karere zijya mu kandi zigahagarikwa. Bamwe mu baturage batuye mu karere ka Gatsibo mu murenge wa Kiramuruzi bavuga ko bafite ubwoba abanyakigali ngo kubera yuko aribo bahura n'ababa bavuye mu mahanga bururuka indege, ariho ahanini ngo basanganwa iki cyorezo cya coronavirus. Ubwoba kuko tuzi ko duhura n'abantu benshi baturutse mu mahanga, kandi twakurikiye amakuru twumva ko corona yanduzwa n'abantu benshi begeranye kandi mu mujyi umwe begeranye cyane umujyi wa abantu benshi. Uvuze ngo ni wa makaribu muri sari wawe muri iyi minsi? Nta muntu usura undi, nta karibu ihari. Uje iwanjye ubwo ntabwo nagukinguye, ugomba kuguma iwawe nanjye nkaguma iwanjye. Nk'ubu se buramutse butwiriyeho nakugeza ku buyobozi butwegereye, ariko ntabwo nagucumbikira pe, kuko ashobora kugucumbikira. Ntabwo korona ushobora kumenya umuntu uyanduye n'utayanduye, ushobora kugucumbikira ngasanga urayizanye ugasanga bimbereye ikibazo nanjye mu rugo, cyangwa nanjye nyirwaye nkayi gusigira ukagitaha. Ahubwo mujye mwigirayo mutatwegera. Ubu se umunyakigali aje kukugurira bino bitoki agakora amafaranga mu mufuka akayaguhereza bigenda bite? Nyine umuntu ayafata kubera nyine ari ukuntu agira, ariko ubundi ntibyemewe kandi ukwiye kwambara aho yari yikitse. Bivuze ngo abanyakigali murabona mu gataro? Abanyakigali bitanu. Kumva ko abanyamahanga iyo bageze i Kigali bazana indwara, bagomba kuzana indwara bigatuma batabanduza. Bigatuma rero n'abanyakigali iyo tubabonye tuvuga ko baba bageze ino bakaba bazana batuzanira indwara, niyo mpamvu tubabona tugatuma twatinya. Ubu umushyitsi aje aturutse ubwo se ari umwana wawe wabaga i Kigali akaza ntabwo yararamo? Nahita mujyana kuri polisi bakabanza bakamupima kugira ngo arebe ko ari muzima, kugira ngo atatwanduza n'umuntu. Ubu ntabwo washobora no kuduha amazi yo kunywa? Amazi nshobora kuyaguha nk'uko amabwiriza abivuga nkayaguha, ariko utanyegereye. Igikombe ukahita ucyujugunya? Igikombe ubwo ni ukuvuga ngo ugishyira hariya aho unywereye, ntabwo nakugira kugifata. Igikombe ntabwo ari amazi ucyujugunya? Bite nuko ntabandizi mbega mfite amakenga yuko uje ntekereza ko waba ufite iyo ndwara, niyo mpamvu nagira amakenga yo kuba ntahita kugira kugikoresha. Usibye kuba abaturage kandi banasobanukiwe ibijyanye n'ubwirinzi bw'iki cyorezo cya coronavirus, Mufuruke Fred guverineri w'intara nawe avuga ko hari icyo ashishikariza abanyarwanda ndetse n'abaturage batuye muri iyi ntara muri rusange. Turabakangurira kuguma mu rugo, aho bibaye ngombwa ko bagenda nabwo bagatanga intera, ubwo tuvuga iyo bagiye guhaha niho bemerewe. Ikindi nuko mubizi iyi ntara ni intara irangwamo ubuhinzi n'ubworozi, tukaba dukomeza gukangurira n'abaturage bacu ko mu kwirinda ntago bihagarika imirimo y'ubuhinzi n'ubworozi, bisaba yuko iyo mirimo bayikomeza ariko bakayikomeza birinda, bakayikomeza batanga intera iyo bagiye guhinga. Kandi birumvikana nk'uko abantu baba bahinga ntabwo bigoye kuba umuntu yatanga intera ya metero ebyiri, metero eshatu ndetse na metero enye, ndetse nawe usanga umuturage ari mu murima wenyine nta n'undi muntu bari kumwe usibye umuryango we babana. Abo ngabo rero niho tubabwira yuko bakomeza kujya mu mirima yabo, bakomeza kujya mu nzuri zabo, bakomeza ibyo bikorwa ntabwo bihagarara, bikwiriye gukomeza. Ariko ibyo bakabikora birinda bazirikana yuko iyo bavuye iwabo mu rugo bajya mu mirima bakongera bagasubira iwabo mu rugo, ntabwo bagomba kujya hirya no hino, ibyo ntabwo byemewe keretse iyo bagiye guhaha. Hanyuma rero nk'uko mwarimu bivuze, intara y'Iburasirazuba turangwa n'ubuhinzi n'ubworozi, ndetse tugasagurira amasoko ari mu bindi bihugu ndetse n'izindi ntara.
nuko uyu munsi ntago turagira ikibazo kigoye cy'abaturage bagira ingaruka bagerwaho ingaruka zuko batashoboye kuba bari mu mirimo yabo nubwo tubafite abo baturage ntabwo ari benshi cyane nkuko mubizi abaturage bacu benshi bari mu buhinzi n'ubworozi kandi iyo mirimo ntabwo yahagaze abandi abaturage wenda bo tubona ko imirimo yaba yarahagaze ni nka abamotari ni nka banyonzi ni nka bafasha mu isoko bashobora gufasha abaje guhaha abo ngabo rero ntabwo ari benshi cyane aho bari ntabwo birananira ubuyobozi bw'akarere ntabwo birananira abaturage turagenda tubona aho mu midugudu baba babazi usanga ari bakeya cyane ku rwego rw'umudugudu kuba ari bakeya cyane kandi ba baturage bacu bo tuvuga bafite ubuhinzi n'ubworozi biroroshye kuba bakusanya ibibatunga mu gihe abaturage mu mujyi wa Kigali ndetse no mu bindi bice usanga barimo kuvuga barimo guhabwa ibyo kurya mu rwego rwo kugira ngo baticwa n'inzara bitewe n'izi ngamba zafashwe aba baturage bo muri aka karere bavuga ko badafite ikibazo cy'inzara ngo kubera yuko isuka yabo ikibashije kubatunga BTM TV mu karere ka Gatsibo mu murenge wa Kiramuruzi ho mu burasirazuba bw'u Rwanda Ndindahiro Valence Park Iki ni icyumweru cya gatatu turimo nyuma y'uko Leta y'u Rwanda isabye Abanyarwanda bose kuguma mu ngo zabo mu rwego rwo guhangana n'icyorezo cya COVID-19 cyugarije isi muri rusange. Bamwe mu baturage batuye mu karere ka Kayonza mu ntara y'Iburasirazuba bavuga ko mu rwego rwo kwirinda iki cyorezo cya COVID-19 gahunda yaguma mu rugo bayumva neza ndetse bagerageje kwita ku isuku nk'aho ku maduka usangaho kandagira ukarabe ku buryo ubanza gukaraba mbere yo kwinjira muri iri duka. Mu buryo nyine bwo kwirinda coronavirus turimo turabyubahiriza tuguma mu ngo tete tuva mu rugo tugiye nko guhaha cyangwa n'akandi kazi nyine dusobanukiwe kuko batubwiye yuko ari ukwirinda bihagije njyane kimwe cy'icyorezo cya coronavirus iri hanze ahangaha yugarije isi n'ucamake ikaba rero nubwo dukora aka kazi dukora wenda kugera ubu ni mu masaha atararenga saa yine n'igice tugakora tugataha muri ya gahunda yashyizweho yaguma mu rugo ntabwo twemerewe kuguma mu mujyi ducaracara ntabyo dukora tuba twakarangije ubu turatashye ngewe niyo mpamvu nazanye uburyo bwa kandagira ukarabe mu rwego rwo kwirinda icyorezo mukiyunganya ukamwerekeza agakubanza gukaraba natwe tuba twiga twakarabye nubwo ariko aba bagaragaza ko bumva ingaruka z'iki cyorezo ndetse banasobanukiwe uburyo bahangana nacyo aba bagaragaza ko ubuzima busa n'ubwahagaze kuko abacuruzi bavuga ko bo nta kigenda ndetse n'abaguzi bakavuga ko ibiciro byiyongereye ku buryo ubu ngubu guhaha ari ibibazo mu rwego rwo guhangana n'iki cyorezo cya coronavirus nyine ubucuruzi ntago bukigenda ubuzima buragoye ariko nyine nta kundi byagenda tugomba kwihangana kugira ngo twirinde icyorezo cya coronavirus dukurikiza nyine amabwiriza nuko tubibona mbere nashoboraga kuba nacuruza nk'ibihumbi nka 30 ku munsi ariko ubu ni 10 ntabyo ducuruza birahari cyane twarashonje abaturage wese aribaza ngo ese abaturage baragiye ese biragenda bite muri cyane cyane nk'abantu batuye mu byaro cyangwa babakene batabasha kubona icyo kurya ko kanya bibaza nimba icyo gihe muri gahunda yaguma mu rugo abantu bazabarya iki ese bizabimeze ibariko bije mu gihe Minisiteri y'Ubucuruzi n'Inganda mu Rwanda Minicom yasabye abacuruzi bose kureka kuzamura ibiciro muri iki gihe ahubwo yakifatanya n'abanyarwanda bose bakaborohereza ku buryo babasha guhaha badahenzwe ndetse ishyiraho ingamba zirimo n'ibihano ndetse n'amande ku wagaragaye wese azamura ibiciro by'ibicuruzwa kugeza kuri ubu mu Rwanda abamaze kugaragaraho coronavirus bose hamwe ni 102 naho
bane bamaze gukira barasezererwa ku munsi wejo. Jean-François Regis Ndayisenga, BTN mu karere ka Kayonza ho mu burasirazuba bw'u Rwanda.